Muraho neza abakunzi bacu baradukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tuje gukosora ikizamini kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije kugira ngo nitugerwa tuzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Ese ni ukubera iki tuba tuje gukosora kino kizamini kiba kimaze gukorwa? Ni uko ibibazo biragaruka. Wakosora kino kizamini kimwe kimaze gukorwa, wagerwa mu kizamini cyawe ukabona ibibazo 9 biragarutse. Byo nka kino kizamini kimwe umaze gukosora ukabona ibibazo 10 biragarutse. Rero kugira ngo ujye mu kizamini ukore rimwe ututsinda ikintu ubusabwa, ni ukubonera ku gihe kino kizamini kiba kimaze gukorwa kugira ngo ujye uhita ukibonera ku gihe. Mbere yuko ureba ino video ujyaho hasi hasa umukara handitse ngo subscribe, ukahakanda. Iyo umaze kuhakanda ikintu cyose nshyizeho aba ari icyagufasha ko wajya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ujya urahita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, yaba aya masomo agenda bashyiriraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, byaba bino bibazo nkunda gupostinga biba biri gukunda kuza mu kizame. Rero kanda subscribe kugira ngo ibyo byose ninjya mbishyiraho ujye uhita ubibonera ku gihe kandi bitakugoye. Ushaka kode uratwandikira cyangwa ukaduhamagara, ni kuri 0789351626 tukagufasha kubona kode aho waba hose mu gihugu. Tubwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, tukabigufashamo. Ukeneye kwiga uri kure bitakunda guza twigane mu shuri, cyangwa se uri hafi ariko ufite akazi katagukunda ngo uze twigane mu shuri, turakwigisha mu buryo bwa online, aho duha amasaha ubonekaho ku munsi. Iyo ageze turaboneka tukakwigisha. Rero twandike cyangwa uduhamagare, ni kuri 0789351626. Ibyo byose tubigufashemo. Ndakeka ko wamaze gufata agapapuro, ndakeka ko wamaze gufata agakaramu, ndizera ko wamaze gukanda subscribe hasi. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ni ikihe cyapa gisobanura umuhanda w'icyerekezo kimwe? Hano hari ibyapa 4 baduhaye. Ese ni ikihe mwa bino byapa 4 kigaragaza umuhanda w'icyerekezo kimwe? Hari icyapa D1A gifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Tukakira icyapa A13A gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Tukagira icyapa C19 gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'ubururu bucishemo imirongo 2 ikoza agakubo. Tukagira n'icyapa C1 gifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'umutuku n'ibirango by'umweru. Ese mwa bino byapa 4 n'igihe gisobanura umuhanda w'icyerekezo kimwe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, n'ubundi hasi nibyo bakubajije. Ese ni icyapa D1A, kiriya cyapa kibanza ndakeka ko muri kukibona. Ese ni icyapa A13A, ndakeka ko nawe uri kukibona. Ese ni icyapa C19, ndakeka ko muri kukibona, cyangwa ni icyapa C1? Ndakeka ko icyo cyukuri bamaze kugitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cyukuri nta kindi ni B, icyapa E13. Kino cyapa nicyo kigaragaza umuhanda w'icyerekezo kimwe. Umuhanda w'icyerekezo kimwe ni wa muhanda iyo wamaze kwinjiramo ntabwo wemerewe ko wakata ngo usubire inyuma, ube wahindura icyerekezo. Oya, ukomeza imbere mpaka uvuyemo. Akenshi uvuyemo bakunda gushyiraho cya cyapa kibura kikubwira ko wageze mu muhanda ubisikanirwamo. Rero ndakeka ko waramutse utamo B, ndakeka ko waramutse kwandika ku papuro. Dore wahisemo ndiza ko nikiramuka kije mu kizamini urakora mu kanya urahita ugikora. Murabizi ibibazo biragaruka, ni ingenzi gukanda subscribe kugira ngo ujye uhita ukibonera ku gihe kino kizame. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo gushyira mu muhanda ku buryo budasanzwe ibinyabiziga bikururana birenze 3 bigomba gutangirwa uruhushya, uretse imashini ihinga iyo zigenda mu urugendo rutarenze kilometero 25. Ibinyabiziga bikururana bitwaye ibyamamazwa n'ibindi biteganywa n'iri teka, ariko igiteranyo cy'uburebure bw'ibyo binyabiziga bikurikira ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. Gutwara rukururana mu muhanda bitangirwa uruhushya, ariko nubwo utwaye rukururana hari ibipimo ibigomba kuba ifite itarenza, kubera ko iyo rukururana ntabwo igiye kuba gari ya moshi. Ese ibigomba kuba itarenza ibihe bipimo nubwo baba baguhaye uruhushya? Ni nkaho hari ibyo bari kutubaza hano. Hano hari ibisubizo 4 baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro. Ariho ngo metero 50, B ngo metero 35, C ngo metero 25, D ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Niba aribwo bwa mbere dukosoranye ikizame, iyo bavuze ngo nta giso cy'ukuri kirimo bashazwa ngo A ikaba atari iso cy'ukuri, B ikaba atari iso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ubwo baguhaye uruhushya rwo gutwara rukururana, ese iyo rukururana ibigomba kutarenza ibihe bipimo? Ndakeka ko iso cy'ukuri bamaze kugihitamo.
ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni se metero 25. Nubwo baguhaye uburenganzira, iyo rukururana ntabwo igiye kuba gari ya moshi, ibigomba kuba itarengeje ibipimo bingana na metero 25. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare utubwire akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufashe kubona kode nziza, tuguhe imyitozo iragufasha kwitegura neza nugerwaho uzakorera imwe uhita utsinda. Twandike rero cyangwa uduhamagare ni kuri 0789 935 16 ibyo byose tubigufashemo. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo ibinyamitende 3 bifite moteri bigomba kugira amatara akurikira. Ese bigomba kugira yahe matara? Ari amatara 2 ndangambere n'amatara 2 ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze. Beka ngo tugararo muri tubiri. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Iyo bavuze ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, baba bashatse kuvuga ngo ubwo A ikaba ari igiso cy'ukuri, amatara 2 ndangambere n'amatara 2 ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze, n'utugararo muri tubiri aho akaba ari kuri C. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo ho, A ntabwo ari igiso cy'ukuri, B ikaba atari igiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tekereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri bamaze kugitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ni amatara 2 ndangambere n'amatara 2 ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze, ndetse n'utugararo muri tubiri. Wari wahisemo A ni igiso cy'ukuri ariko nta manota baguha. Wari wahisemo B ni igiso cy'ukuri ariko ntabwo baraguha amanota. Ugomba guhitamo C. Murabizi ni systeme ibiri kubakosora. Iyo udahisemo inyuguti ya nyayo uba wishe ikibazo. Ikibazo cya kane kikabaza ngo umurongo uciyemo uduce umenyesha hegereye umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera. Utwo turanga cyerekezo tumenyesha iki? Aravuga ngo igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira. B kavuga ngo hegereye umurongo ukomeje. C ngo igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo A na C nibyo. A igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira, na C igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo nibyo. Ubwo bikaba ari byo bisubizo by'ukuri. Ese hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri bamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C. Igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Akenshi bakunda no gushyiraho na kiriya cyapa kiranga. Murabizi kiriya cyapa kiranga kivuga ngo igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo, nacyo bashobora kugishyiraho. Rero wasubira kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV ukareba video y'amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda. Ibi byapa byose ukaba ubizi. Murabizi tugira amoko 5 y'ibyapa biburira, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka n'ibyapa biranga. Mbibutsa ko ushaka kwiga uranyandikira cyangwa kwamamagara ukambwira amasaha ubona abonekaho ku munsi. Yageze ndaboneka nkakwigisha. Tuba dufite amasomo ateguye neza, imyitozo myinshi tugendeye kwa bino bibazo bikunda kuza. Tukaba twizeye ko nugerwaho uzakora rimwe ugahita utsinda. Yo mutwandikira cyangwa muduhamagare ni kuri 0789 935 16 tubigufashemo. Wariyigishije ukeneye ko tuza tukaguhugura umunsi umwe cyangwa 2 turabikora. Ukeneye ko tukwigisha mudasobwa uri mu mujyi wa Kigali, turaza tukakureba tukakwigisha. Rero mutwandikira cyangwa muduhamagare kuri izo nimero, ibyo byose tubibafashemo. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo iyo romoroki ziritse ku kinyamitende, velomoteri n'amapikipiki bidafite akanyabiziga ko ku ruhande, uretse ikinyamitende na velomoteri bidafite umuyobozi, iyo uburumbarare bwayo cyangwa bw'ibyo yikoreye bituma itara ry'ikinyabiziga cyikura ritagaragara, igihe bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bigomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. Ni ukuvuga ngo ikinyabiziga gikuruye romoroki, ariko romoroki iri gukingiriza itara ry'ikinyabiziga kiri kuyikurura. Iyo romoroki hari ukuntu iba igomba kugaragazwa. Igaragazwa gute rero? Aravuga ngo itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishishe riri kuri romoroki inyuma. B kavuga ngo iki? B kavuga ngo itara ry'icyatsi cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishishe riri kuri romoroki inyuma. C ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A ikaba ari igiso cy'ukuri ndetse na B
ikaza kuba ari igisubizo cy'ukuri, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. A ikaba atari igisubizo cy'ukuri, B ikaba atari igisubizo cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ese wowe hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe mwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko hano igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Aba ari itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije riri kuri romoroki inyuma. Kino kibazo neza neza barongera bakagifata, ariko kino gisubizo kimwe tubonye bakakigabanyamo uduce dutatu, ntibizakugore. Bakavuga ngo A. Itara ryera riri kuri romoroki inyuma, B. Itara ry'umuhondo riri kuri romoroki inyuma, C. Itara risa n'icunga rishije riri kuri romoroki inyuma, D. Ibisubizo byose ni ukuri. Urabona ko ni A bagabanyijemo uduce dutatu. Uzahita uhitamo D ivuga ko ibisubizo byose ari ukuri, kuko riba rigomba kuba ari itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije riri kuri romoroki inyuma, mu gihe iyo romoroki iri gukururwa iri gukingiriza itara ry'ikinyabiziga kiri kuyikurura. Ndakeka ko wari musutamo rero A. Ndizera ko wari wamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya gatandatu, kirabaza ngo ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga ntigishobora cyangwa ntikigomba kurenga ibipimo bikurikira. Ibihe bipimo? A ngo inyuma ni metero 3 na santimetero 50, B ngo imbere ni metero 1 na santimetero 70, C ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A inyuma ni metero 3 na santimetero 50, na B imbere ni metero 1 na santimetero 70 ni ibisubizo by'ukuri, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe mwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Inyuma ni metero 3 na santimetero 50, naho imbere aba ari metero 2 na santimetero 70. Niyo mpamvu tudahisemo C, kuko kuri B bavuze ngo ni metero 1 na santimetero 70. Kino kibazo hari igihe bashobora kukibaza bakavuga ngo inyuma ni metero 3 n'ibice 50, bakavuga ngo imbere ni metero 1 n'ibice 70 wenda. Ntibizakugora ikintu bazaba bakoze, bazaba bafashe zino santimetero nazo bazishyize muri metero. Rero ndabizi impamvu mbitinzeho, hari ikibazo kibazaho bakavuga ngo inyuma ni metero 3 wenda n'ibice 50, B imbere ni metero 2 n'ibice 70, gutyo. Niba bishyira mu bice uzamenye ko bafashe ziriya santimetero bazishyize muri metero. Murabizi metero imwe bingana na santimetero 100. Ikibazo cya karindwi kibaza ngo icyapa gisobanura iki? Gifite ishusho. Ese we turi gukosorana kino kizame, kino cyapa urabona gifite ishusho. Ese uri kubona ari uruziga? Ese uri kubona ari impande 3? Ese uri kubona ari impande enye? Kino cyapa gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara, harimo pa ariko icishijemo umurongo utukura. Kino cyapa kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. A iravuga ngo birabujijwe ku binyabiziga bitwara abakozi ba leta. B ngo birabujijwe guhagarara umwanya munini. C ngo birabujijwe ku binyabiziga by'abikorera ku giti cyabo, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo parikingi. Kino cyapa gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igisubizo cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Birabujijwe guhagarara umwanya munini. Kino cyapa iyo ukibonye kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza. Nk'uko nabibabwiye dufite amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda: ibyapa biburira, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka n'ibyapa ndanga cyangwa biriya biyobora. Kino cyapa kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza. Iyo ukibonye biba bibujijwe guhagarara umwanya munini. Akenshi uzasanga ahantu kiri hari abantu bahaparitse, ariko baba babujijwe kuba bahaparika umwanya munini. Ndakeka ko waramutse guhitamo B. Ndakeka ko waramutse kuyandika ku gapapuro. Ubonye ikibazo cyerekeye ku byapa kiri kukugora, usubira kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV ukareba amasomo nagiye mbategura ajyanye n'ibyapa. Wabona hari ikintu kiri kukugora mu gihe uri gukosora kino kizame, ukacyandika muri comment, ugakanda subscribe, ukazahita ukibonera ku gihe bitakugoye. Ikibazo cya 8 kikabaza ngo birabujijwe kongera ku mpande z'ikinyabiziga kigendeshwa na moteri cyangwa velomoteri bikurikira. Ibihe biba bibujijwe? A iravuga ngo imitako. B ngo
ibintu bifite imigongo cyangwa birenga ku mubyimba kandi bishobora gutera ibyago abandi bagenzi. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Bikaba bibujijwe kongera ku kinyabiziga kigendeshwa na moteri cyangwa velomoteri imitako n'ibintu bifite imigongo cyangwa birenga ku mubyimba kandi bishobora gutera ibyago abandi bagenzi. Aho ni kuri C. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri bamaze kugihitamo. Ndizera ko igisubizo cya nyacyo bamaze kucyandika ku gapapuro. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Kuba wakongera ku kinyabiziga cyawe imitako biba bibujijwe, ndetse n'ibintu bishobora gutera ibyago abandi bagenzi birenga ku migongo w'ikinyabiziga cyawe. Ukavuga ati wenda ino moto yanjye reka nshyirireho ibisanduku mu mbavu ku buryo kizajya kigenda noneho gifite ibintu by'ibisanduku mu mbavu. Oya, kuko byatera ibyago abandi bagenzi biba bibujijwe. Niyo mpamvu duhisemo C, niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. Wari wahisemo A ni igisubizo cy'ukuri ariko nta manota baguha. Wari wahisemo B ni igisubizo cy'ukuri ariko nta manota baguha. Ugomba guhitamo C. Murabizi ni sisiteme iba iri kugukosora. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo ibinyabiziga berekeranyije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga umurongo wa metero 500. Iyo bibaye bityo ibinyabiziga berekeranyije mu butumwa bishobora kugabanywamo amatsinda atonze umurongo utarengeje ibipimo bikurikira. Niba ibinyabiziga bigiye mu butumwa bikaba byatonda umurongo urenze metero 500, babigabanyamo amatsinda. Ese iryo tsinda bagabanyamo riba rigomba kuba ritarengeje ibipimo bingana gute? Hano ibisubizo bine baduhaye. A ngo utarengeje metero 50, B ngo utarengeje metero 100, C ngo utarengeje metero 150. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri bamaze kugihitamo. Ndizera ko igisubizo cya nyacyo bamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, utarengeje metero 50. Nubwo waba wagabanyijemo amatsinda, ririya tsinda riri imbere n'iriri inyuma riba rigomba kuba ritarengeje metero 50. Noneho nuriya mwanya uba uri hagati y'itsinda riri imbere n'iriri inyuma ugomba nawe kuba utarengeje metero 50. Murabizi, mwagiye mubibona mwakiragiye wenda turi kwamamaza umukandida wacu, ukabona nk'ibinyabiziga byinshi bigiye mu butumwa bakabigabanyamo amatsinda. Rero ririya tsinda ryabaga ritarengeje metero 50. N'umwanya uri hagati y'itsinda riri imbere n'iriri inyuma ntabwo ugomba kurenga metero 50. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo iyo ikinyabiziga gihagaritswe nijoro ku buryo abayobozi bakigana badashobora kumenya ko kibabereye imbogamizi, kigomba kugaragazwa kure n'ikimenyetso cyabigenewe kiri ahantu hagaragara kugira ngo kibure hakiri kare abandi bayobozi baza bagisanga. Ariko ntibireba ibinyabiziga bikurikira. Niba bahagaritse ikinyabiziga hari ukuntu kiragaragazwa kugira ngo nimuza mugisanga mubone ko gihari, mumenye ingamba murafata. Ariko baratubwiye ngo hari ibinyabiziga byo bahagarika ntibibe ngombwa ko hari ikintu cyabigaragaza. Ibihe binyabiziga ari ngo velomoteri, B ngo ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande, C ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, velomoteri n'ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri bamaze kugihitamo. Ndizera ko igisubizo cya nyacyo bamaze kucyandika ku gapapuro. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo byo kuri. Velomoteri n'ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande iyo bayihagaritse mu gihe cy'ijoro ntabwo ari ngombwa kugira ikitara rigaragaza ko bayihagaritse iyo pikipiki cyangwa iyo velomoteri, kubera ko n'ubundi iri buze gutwara umwanya muto ku buryo bitabangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Icyapa gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu, ibirango by'umweru ariko bicishe mu murongo utukura. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Hano ibisubizo bine baduhaye urahitamo kimwe cya nyacyo ucyandike ku gapapuro. Aranga iherezo ry'umuhanda urombereje ibice byinshi. B ngo birabujijwe kunyura mu muhanda w'icyerekezo kimwe. Umuhanda w'icyerekezo kimwe nabivuzeho ni wa muhanda iyo wamaze kwinjiramo ukozemeza imbere paka uvuyemo ntabwo wemerewe ko wakata ngo usubire inyuma. C ngo birabujijwe kunyuranaho. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo birabujijwe guhagarara ku
ku iteme. Hano urabona isomo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko isomo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko isomo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro, n'isomo cy'ukuri nta kindi ni A, iherezo ry'umuhanda urombereje w'ibice byinshi. Kino cyapa kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biranga. Sura ku YouTube channel yanyu ubirebe, urahita ubibona. Murabizi intego yacu no gukora rimwe tugahita dutsinda, kuko nibyo twiyemeje. Ndakeka ko rero wamaze gutamo A, ndakeka ko wamaze kwandika ku papuro, dore wahisemo, ndizera ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo icyapa gisobanura iki? Gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Hano ibisubizo bine baduhaye, urahitamo kimwe cya nyacyo. Araho ngo iteme ridahoraho, mbega ngo umuhanda utaringaniye, se ngo umuhanda winjira mu kuzimu, ndeka ngo ubutaka bworoshye. Kino cyapa gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri ucyandike ku gapapuro, bigusa ko code ziri kuboneka waba rose mu gihugu, twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 078 935 1626 tugufashe kubona kode mu gihe gitoya aho waba rose mu gihugu. Uratubwira akarere ushaka, itariki ushaka, n'isaha ushaka, tukabigufashamo, tukagushakira kode nziza, tukaguha imyitozo iragufasha kwitegura neza, kuko murabizi gukora rimwe niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Aho mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 078 935 1626. Ibyo byose tubigufashemo. Ukeneye ko tukwigisha mu buryo bwa online, uri kure bitagukunda ngo uze twigane mu shuri, cyangwa ufite akazi katagukunda ngo uze twigane mu shuri, turakwigisha mu buryo bwa online, kandi nabwo wazagerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Aho mutwandike cyangwa muduhamagare, muduha amasaha banogeye mubonekaho ku munsi, tujye tuboneka tubigishe, asigaye tuzakore rimwe duhite dutsinda. Ndakeka ko isomo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko isomo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro, n'isomo cy'ukuri nta kindi ni B, umuhanda utaringaniye. Kino cyapa kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira umugenzi ko hari icyako, bakakubwira hakiri kare ko ugiye kugera ahantu hari umuhanda utaringaniye. Ni wa muhanda uba urimo utuntu tw'utunogo cyangwa utuntu tw'utununga, cyangwa ahantu hari umuhanda umeze nabi. Rero bahita bashyiraho kino cyapa kikuburira hakiri kare ko hari umuhanda utaringaniye, umenye ingamba urafata, zaba n'izo kugabanya umuvuduko. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo imirongo yera iteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri mu burebure bwawo ugaragaza. Ese ugaragaza uti iki uriya murongo? Ngo hanyurwa n'amagare na velomoteri, mbega ngo hanyurwa n'ingorofani n'ibinyamitende, se ngo hanyurwa n'abanyamaguru. mu gihe kuri bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese iriya mirongo yera iteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri mu burebure bwawo ugaragaza iki? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko isomo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko isomo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano isomo cy'ukuri nta kindi ni C, ahanyurwa n'abanyamaguru. Murabizi mwebwe mu ndimi z'amahanga muyita ngo ni zebra cross. Mubona ko iriya mirongo ibiteganye n'umurongo ugabanya ugabanya umuhanda mo kabiri. Abizi iriya mirongo ibihagaze n'uriya murongo ugabanya umuhanda mo kabiri ubuhagaze, ngo bivuze ko iriya mirongo ibiri ibiteganye. Niyo mpamvu hano duhisemo ko ari ahanyurwa n'abanyamaguru. Mwebwe mu ndimi z'amahanga niho mwita ngo ni muri zebra cross. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo iyo harimo indi myanya birabujijwe gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka ikurikira. Murabizi hari imyaka umwana ageramo agakubagana, ku buryo iyo umwicejeje ku ntebe yegeranye n'iyo umuyobozi w'ikinyabiziga aba yicayeho ashobora kuguteza ibyago. Ese ni ibihe myaka ibujijwe ku buryo umwana yaba atayifite akaba atemerewe kwicara ku ntebe y'imbere? Ngo imyaka 10, mbega ngo imyaka 12, se ngo imyaka 7, ndeka ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Hano urabona isomo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko isomo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko isomo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano isomo cy'ukuri nta kindi ni B, imyaka 12. Umwana udafite imyaka 12 kuzamura
ntabwo yemerewe kwicara kuri iriya ntebe yegeranye n'iyo umuyobozi w'ikinyabiziga aba yicayeho. Njya mbona ababyeyi ba hano muri Kigali babyubahiriza cyane, wabona ajyanye nk'abana ku ishuri ko n'abana yabashyize mu ntebe z'inyuma kubera ko baba batujuje imyaka 12. Rero biba bibujijwe ko watwara umwana udafite imyaka 12 kuzamura kuri iriya ntebe yegeranye n'iyo umuyobozi w'ikinyabiziga aba yicayeho. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo kunyuranaho bikorerwa mu ndimi z'amahanga, kudepasa bikorerwa. Ese bikorerwa he? Ara ngo mu ruhande rw'iburyo gusa, mbega ngo igihe cyose ni ibumoso. Se ngo iburyo iyo unyura ku nyamaswa, mu gihe kuri de bari kutubwira ngo nta kibazo cy'ukuri kirimo. Ese kunyuranaho bikorerwa he? Mwebwe mubyita mu ndimi z'amahanga ngo ni ukudepasa. Bikorerwa he? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, n'iso cy'ukuri nta kindi ni de, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kunyuranaho bikorerwa hano, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Bikorerwa ibumoso, ariko iyo bavuze ngo igihe cyose ni ibumoso twari guhitamo B ubundi, ariko kuba bavuze ngo igihe cyose ni ibumoso duhita duhitamo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko birashoboka ko ushobora kunyuranaho bikorewe mu ruhande rw'ibumoso cyangwa se rw'iburyo bitewe n'ahantu ugeze, bitewe n'isangano ry'umuhanda ugezeho. Ndakeka ko waramuzwamo D, ndakeka ko waramuzwe kwandika ku papuro. Utari wahisemo ndiza ko n'icyamuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo iyo bugari bw'inzira nyabagendwa igenderwamo n'ibinyabiziga budahagije kugira ngo bibisikane nta nkomyi, abagenzi bategetswe. Muri abayobozi b'ibinyabiziga mugeze ahantu musanze ubugari bw'umuhanda cyangwa bw'inzira nyabagendwa, kuvuga ngo inzira nyabagendwa no kuvuga ngo umuhanda ni kimwe, ubugari bwayo budahagije kugira ngo mubisikane nta nkomyi. Abagenzi hano ijambo bakoresheje abagenzi, n'ubundi bari kuvuga abayobozi b'ibinyabiziga bategetswe. Muba mutegetswe iki? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri. Ari ngo kunyura mu nzira z'impande z'abanyamaguru, kubera ubugari budahagije kugira ngo mubisikane mugahita muca mu nzira z'impande z'abanyamaguru. Beka ngo guhagarara aho bageze cyangwa se mugahagarara aho mugeze. Sega ngo koroherana, mu gihe kuri de bari kutubwira ngo gukuraho inkomyi. Mugeze ahantu musanze umuhanda urafunganye, mubisikanye mwateza inkomyi, muri abayobozi b'ibinyabiziga muba mutegetswe iki? Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni se, muba mugomba koroherana. Njya nkunda kubibona, ukabona abantu bahuriye ahantu hafunganye, umwe akamanza agasa nk'usubiye inyuma, ugatambuka nawe akaza gutambuka nyuma. Biriya muba mukoze nibyo bita koroherana. Ndakeka ko waramutse, ndakeka ko waramutse kwandika ku gapapuro. Utari wahisemo, ndizera ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba hose mu gihugu, twandikiye tugufashe kubona kode nziza mu gihe gitoya. Twandikiye kuri 0789 355 16 26 tubigufashemo. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo wakora iki ubonye iki cyapa? Icyapa cyacu cyanditsemo amagambo avuga ngo stop. Ni mu ndimi z'amahanga, mu kinyarwanda cyiza bisobanuye guhagarara. Ese urahagarara byagenze gute? Ese urahagarara mu bihe bihe? Hano ibisubizo bine baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri. Ari ngo guhagarara gusa igihe ibinyabiziga bikwegereye. Wabona ibinyabiziga bikwegereye ugahagarara. Mbega ngo guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. Sega ngo guhagarara gusa niba hari abana bategereje kwambuka, mu gihe kuri de bari kutubwira ngo guhagarara gusa iki kimenyetso cyaka ari umutuku. Murabizi rero ibimenyetso byaka bikoresha amabara 3 ariyo umutuku, icyatsi ndetse n'umuhondo. Wabona rero hari kwaka umutuku ugahagarara ubonye na kino cyapa. Hano muri iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, iso cy'ukuri cyandike ku papuro. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B. Guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. Nukuvuga ngo iyo ubonye kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere, cyanditsemo amagambo avuga ngo stop, bisobanuye guhagarara. Iyo ukibonye urahagarara niyo nta kinyabiziga waba uri kubona, kubera ko akenshi ugiye kwinjira mu sangano ry'umuhanda utari kureba iburyo, utari kureba ibumoso, ugahagarara niyo nta kinyabiziga ubona. Wabona nta kinyabiziga cyaje, ukabona kwinjira muri iryo sangano n'ubwitonzi kugira ngo udateze ibyago abayobozi b'ibinyabiziga usanzemo. Ndakeka ko natsamo B, ndakeka ko waramuzwe kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'ibara rikurikira. Kiriya cyapa kivuga ko utemerewe kujyayo ariko n'abariyo batemerewe kuvayo. Kirangwa n'ubuso bw'amabara akurikira. Ese kirangwa n'ubuso busute? Ntabwo bakubajije ibirango, ntabwo bakubajije umuzenguruko, ntabwo bakubajije ishusho, bakubajije ku buso gusa. Aravuga ngo umukara, beka ngo umweru,
C ikanga ubururu, D ikanga umutuku. Ese kiriya cyapa kigaragaza ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'amaraso T. Ndakeka ko iso cy'ukuri bamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro n'iso cy'ukuri nta kindi ni B. Murabizi kiriya cyapa kiba gifite ubuso bw'umweru, kiba gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru, nta kirango, kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza. Ndakeka ko namusamo B, ndizera ko namuswandika ku gapapuro. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira ibikoresho byombi byumvikana mu ntera ya metero 20. Ni ukuvuga ngo ikinyabiziga cyavuzeho n'ikiri muri metero 20 ukaba wabyumva. Ibihe binyabiziga? A irabanga amapikipiki, B ikanga velomoteri, C ikanga ibinyabiziga bigendeshwa na moteri bidapakiye, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona icyo cy'ukuri cyanya cyo hari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Murabizi hari n'ikinyabiziga kivuzeho n'ikiri mu mubande ukaba wabyumva, ubwo ibikoresho byoni byacyo niko biba bikoze, ariko hari ibyumvikana muri metero ya 20. Ni ibihe binyabiziga rero? Hano rero icyo cy'ukuri nta kindi ni B, velomoteri nigira ibikoresho byoni byumvikana mu ntera ya metero 20. Nuvuga ngo yavuzeho ni muri metero 20 ukaba wabyumva. Ndakeka ko waramuzwe guhitamo B, ndizera ko waramuzwe kwandika ku papuro. Uramutse ugize ikibazo mwa kino kizame uranyandikira cyangwa ukamamagara kuri 0788 9 35 16 26 nkagusobanurira serivisi yo gusobanura ikibazo cyose waba wagize. Iba ari ubuntu rero, mutwari cyangwa muduhamagare tujye tubibafashamo. Ikibazo cya 20 kikabaza ngo, ni nacyo cya nyuma, kirabaza ngo icyapa gisobanura iki? Ese wowe turi kugusobanurira kino kizame, kino cyapa urabona gifite ishusho, gifite ishusho y'uruziga, gifite umuzenguruko usute, umuzenguruko w'umutuku, gifite ubuso busute, gifite ubuso bw'umweru, gifite ibirango bisute, ibirango by'umukara. Kikaba kivuga ngo iki? Hano ibisubizo bine baduhaye urahitamo kimwe cy'ukuri. Ara ngo hanyurwa na velomoteri gusa, B ngo nta modoka, C ngo hanyurwa n'imodoka gusa, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo ntihanyurwa n'amapikipiki. Kino cyapa gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Ndakeka ko iso cy'ukuri bamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni hari iso cy'ukuri nta kindi ni D, ntihanyurwa n'amapikipiki. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza. Ikintu cyose kiri mu kirango bari kukibuza. Ubonyemo umunyamaguru bari kuvuga ko hatanyurwa n'abanyamaguru, ubonyemo velomoteri bari kuvuga ko hatanyurwa na velomoteri, ubonyemo ziriya modoka zigenewe gutwara ibicuruzwa bari kuvuga ko nta modoka zemerewe gutwara ibicuruzwa zaca aho hantu. Hano tubonyemo ipikipiki, niyo mpamvu duhisemo ko hatanyurwa n'amapikipiki. Ndizera ko kino kizame dukosora ari ikintu kigufashije. Kanda subscribe hasi kugira ngo ikintu cyose nkizeho ujye uhita ukibonera ku gihe, kuko aba ari icyagufasha ko wajya mu kizame ugakora rimwe ugahita utsinda. Cyaba kino kizame, amasomo ndetse na biriya bibazo nkunda gupostinga, ni ingenzi gukanda subscribe. Ukeneye kwiga cyangwa ukeneye kode, nabahaye nimero ni 0789 35 16 ntujye utegereza ko wajya mu kizame ngo ukore ngo nutsindwa ngo ubone kutugana. Tugane tukwigishe ujye mu kizame ugiye gukora rimwe uhita utsinda. Rero mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789 9 35 16 26 bigufashemo. Ibibazo bikunda gukaruka, ni ingenzi kujya ubonera ku gihe kino kizame kiba kimaze gukorwa. Ikindi, abantu muri hafi gukora amahirwe masa. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha, mugire ibihe byiza.